Tubahaye ikaze kuri Hope Restoration, aho tugiye kubagezaho amateka y'umwami Dawidi wimitswe n'Imana, akayobora ubwoko bw'Abisirayeli asimbuye umwami Sawuli. Nyuma y'uko Sawuli yagomeye Imana akica amategeko yayo akishyiraho amategeko ye, Imana byarayibabaje cyane, maze ifata umwanzuro wo kumusimbuza Dawidi kuko yasanze umutima we n'imico ye ari byiza kurusha ibya Sawuli. Ibi tubisanga muri Bibiliya mu gitabo cya Samweli cya mbere, ibice 15 umurongo wa 28, hagira hati: Samweli abwira Sawuli ati, Uwiteka nawe waguciye ku ngoma ya Isirayeli uyu munsi, ayahaye umuturanyi wawe mwiza kukurusha. Aya ni amagambo y'Imana. Biragaragara ko ubwo Imana yarambagizaga Dawudi mbere yo kumwimika, itarambagije igihagararo ndetse n'ubundi buranga bw'inyuma, cyane ko ibyo Sawuli yabirushaga Dawidi cyane. Ahubwo kuko Imana ireba mu mitima yacu ikamenya ibyo twibwira, yarebye mu mutima wa Dawidi, irawurambagiza, irawusesengura, maze isanga ari umutima ukwiriye umwami Imana ishaka. Ibi tubisanga mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, igice cya 13 umurongo wa 21 kugeza ku wa 22. Haranditswe ngo, bukeye basaba Imana kubaha umwami, nuko ibaha Sawuli mwene Keshi wo mu muryango wa Benjamini. Amara imyaka 40 ari ku ngoma. Imukuyeho ibahagurikiriza Dawidi, iramwimika, iramuhamya iti, Bonye Dawidi mwene Yesayi, umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka, azakora ibyo nshaka byose. Aya ni amagambo y'Imana. Andi magambo nk'aya ashimangira ko Imana yimitse Dawidi kuko yishimiye umutima we uhamanyaga neza n'umutima Imana yashakaga. Tuyasanga mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 13 umurongo wa 14. Haranditswe ngo, ariko noneho ubwami bwawe ntibuzagumaho. Uwiteka amaze kwishakira umuntu umeze nk'uko umutima we ushaka, kandi niwe Uwiteka yashyizeho kuba umutware w'ubwoko bwe, kuko utumviye icyo Uwiteka yagutegetse. Aya ni amagambo y'Imana. Inyandiko za Bibiliya zigaragaza ko nta wundi muntu uvuga muri Bibiliya ufite umutima Imana yishimiye nk'uwa Dawidi. Ese uyu muntu ufite umutima Imana yishimiye ukayinyura rwose kugira naho y'ubwayo yatura n'akanwa kayiti, mbonye umuntu ufite umutima nshaka, ni muntu ki? Ese uyu mutima wari ubitse iki cyanejeje Imana bene aka kageni? Ese ni iki Dawidi yakoze kigaragaza ko Imana itamwibeshyeho ubwo yamwimikaga ngo ayobore ubwoko bwayo? Komeza udukurikire wumve. Uyu Dawidi watoranijwe n'Imana ni mwene Yesayi, akaba yaravukanaga n'abavandimwe 7, we akaba yari umuhererezi bucura muri bo. Ubwo Imana yari imaze kurambirwa ibikorwa bibi bya Sawuli, yategetse umuhanuzi Samweli ko ajya kwa Yesayi akamusaba kamwereka abahungu be, Imana igahitamo umutima wayo wishimiye, ikamumwereka. Samweli akamusukaho amavuta, akimikwa, akaba umwami w'Abayisirayeli, agasimbura Sawuli. Umuhanuzi Samweli yumviye Imana, afata urugendo ajya i Betelehemu kwa Yesayi gusohoza gahunda y'Imana yo kwimika Dawidi. Ubwo umuhanuzi Samweli yageraga kwa Yesayi, yamusabye akamwereka abahungu be bose, maze uwatoranijwe n'Imana akimikwa, akaba umwami w'ubwoko bwayo. Ubwo Yesayi yoherezaga abasore be ngo bace imbere y'umuhanuzi Samweli maze ahitemo uw'Imana ishaka, Samweli yabonye umusore w'ikaka mushinguye wa Yesayi witwa Eliyabu, maze aribwira ati, byanga byemera uyu niwe Imana yatoranije. Ariko Uwiteka Imana aramubwira ati, si uwo, wireba ku gihagararo, kuko ngiye ntoranya sindeba igihagararo n'uburanga, ahubwo njye ndeba umutima, kuko mfite ubushobozi bwo kureba mu mitima yanyu kamenya icyo mwibwira. Abasore ba Yesayi bose baratambutse baca imbere ya Samweli, ariko ntihagira n'umwe Imana itoranya. Samweli yabajije Yesayi niba nta wundi usigaye, maze Yesayi yibuka ko hari akandi gahungu ka bucura kiberaga mu ntama, ari agashumba. Samweli yasabye Yesayi ko bagatumaho kakaza, gusa Yesayi ntiyakikaga ko ariko katoranwa n'Imana kakaba umwami. Ubwo Dawidi yahageraga, Imana yabwiye Samweli ko ari gushaka, maze Samweli amusukaho amavuta, aramwimika. Kuva uwo munsi umwuka w'Imana waje kuri Dawidi, maze atangira kugira imbaraga zidasanzwe. Dawidi akimara kwimikwa ntiyahise ajya ku ngoma, kuko Sawuli wimitswe n'Imana ariko nyuma akaza kuyigomera, yari akiri ku ngoma. Muri icyo gihe hari urugamba rukomeye hagati y'Abisirayeli n'Abafilisitiya. Umufilisitiya witwa Goliyati yari yarazengereje Abayisirayeli, yirirwa batuka, abajora ndetse n'abirataho. Ingabo z'Abisirayeli zaramutinyaga cyane kubera ubuhangange, ubukaka n'ubushongore bwa Goliyati. Umwami Sawuli yari yarategeye ko uzamwica azamugororera.
Dawidi yaje kumenya ko hari umufilisitiya wirirwa yigamba atuka ingabo z'Imana z'Abisirayeli ndetse anazinyaga cyane, maze biramubabaza. Asaba umwami Sawuli ko yamwemerera agahanga muri icyo gihangange kirirwa gisuzugura ubwoko bw'Imana. Sawuli acyumva igitekerezo cya Dawidi yahise amuca intege, aramubwira ati ntiwashobora gutera uwo mufilisitiya ngo umurwanye, kuko ukiri umusore muto cyane w'umugenda, kandi we ni umugabo wamenyereye urugamba, wamenyereye kurwana uhereye mu busore bwe. Dawidi nawe aramusubiza ati databuja, nzamuhanga muramutsinde. Atangira kumubwira uburyo yishe intare n'amadubu ubwo byageragezaga kuza kurya intama za se yabagaragiye. Ati se none databuja, niba nshobora gufata intare nkagundagurana nayo, ni gute uwo mufilisitiya utarakebwe ntamwica? Ati Imana yandokoye mu nzara z'intare n'amadubu izandokora mu maboko y'umufilisitiya. Maze nuko Sawuli aramubwira ati ngaho genda, Imana ibane nawe. Bukeye Dawidi yambara urugamba rutari rworoshye namba rwo guhangamura igihangange Goliyati, indwanyi ikomeye yari yarazonze ingabo z'Abisirayeli. Mu by'ukuri urebye ko Dawidi yagaragaraga mu maso y'abantu ku bijyanye n'igihagararo, ingufu ndetse n'uburambe mu by'intambara, nta cyizere byatangaga ko Dawidi yashoboraga gutsinda Goliyati, indwanyi kabuhariwe yari imenyereye iby'urugamba kandi yamurushaga igihagararo n'imbaraga. Gusa ariko Dawidi we ntiyigeze agira ubwoba, kuko yari azi neza ko urugamba agiye kurwana atari we ururwana, ahubwo ruri buze kurwanwa n'Imana ishobora byose. Yamuhaye icyizere. Icyizere Dawidi yari yifitiye ntikiri gishingiye ku buhanga ndetse n'imbaraga bye, ahubwo cyari gishingiye ku mbaraga y'umwuka w'Imana yamuhaye kwizera ko Imana iri bumurwanirire. Ibi tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 17:45, ahavuga ngo Dawidi abwira umufilisitiya ati wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko njye naguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Aya ni amagambo y'Imana. Dawidi yaramanutse ajya guhura n'icyo gihangange cy'umufilisitiya Goliyati. Kubera icyizere gituruka ku Mana Dawidi yari yifitiye, ntiyitwaje intwaro zikomeye kabuhariwe nk'amacumu, imiheto n'ingabo, ahubwo yitwaje agakoni, umuhumetso n'amabuye 5 gusa. Goliyati nawe yaramanutse yareza agatuza, yibona aniyumva cyane nk'indwanyi y'igihangange kitapfa guhangamurwa n'ubonetse wese. Ubwo Goliyati yamanukaga yitakuma yareza agatuza anatukana cyane, Dawidi yakoze mu ruhago rwe, akuramo ibuye rimwe gusa arishyira mu muhumetso, arazunguza maze aritera mu ruhanga rwa Goliyati, ririnjira cyane rigera kure ku bwonko, maze yitura hasi arapfa. Ibuye rimwe gusa niryo Dawidi yakoresheje ahangamura igihangange Goliyati. Ibi bitwereka ko koko ku bwenge bw'Imana butandukanye n'ubwenge bw'abantu, kandi ko itareba nk'abantu. Tugendeye ku bwenge bw'abantu, ntibyumvikanaga ko ibuye Dawidi yari yitwaje ku rugamba ryashoboraga kwica ingabo ikomeye cyane nka Goliyati. Yari yambariye urugamba yikwije ndetse ifite n'intwaro z'amoko yose. Gutsindwa kw'ingabo ikomeye igihangange nka Goliyati atsinzwe n'umuntu ucijitse cyane udafite ibigwi mu by'intambara nka Dawidi, bishimangira amagambo y'Imana dusanga mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 27 ndetse na 29, handitswe ngo ahubwo Imana yatoranijwe abaswa bo mu isi ngo ikoze isoni abanyabwenge, kandi yatoranije ibinyantege nke byo mu isi ngo ikoze isoni ibikomeye, kugira ngo hatagira umuntu wirata imbere y'Imana. Aya ni amagambo y'Imana. Dawidi akimara guhangamura igihangange Goliyati yagororewe n'umwami Sawuli, amushyingira umukobwa we ndetse amugira n'umutware w'ingabo. Aho Dawidi yatabaraga hose yatabarukaga amahoro kandi agatahana intsinzi. Ibi byatumye abantu bamukunda cyane kugera aho bamusingiza kurusha umwami Sawuli. Umwami Sawuli yatangiye kugira Dawidi ishyari. Ishyari ryatangiye ubwo Dawidi yagiye ku rugamba yica ababisha benshi b'Abafilisitiya, maze ubwo yavaga ku rugamba asanga abagore bavuye mu midugudu ya Isirayeli bakubise buzuye imihanda, baje kumusanganira baririmba intsinzi bagira bati Sawuli yishe ibihumbi ariko Dawidi yishe inzovu. Ibi byumvikanisha ko bagaragazaga ko Dawidi yari intwari cyane ndetse n'umunyambaraga kurusha Sawuli. Ibi byarakaje Sawuli, atangira kugira Dawidi ishyari. Intambara yaratangiye hagati ya Dawidi na Sawuli. Sawuli atangira kwanga Dawidi urunuka kugera naho yashatse kumwica. Urwango rwa Sawuli kuri Dawidi ntacyo rwagombaga guhindura ku mugambi w'Imana, kuko yari yaramaze kwimika Dawidi
bivuze ko aho Dawidi yajyaga hose yabaga aherekejwe n'uburinzi bw'Imana. Nubwo Sawuli yanze Dawidi urunuka ndetse agashaka no kumwica, Dawidi ntiyigeze yifuriza Sawuli ikibi cyangwa se ngo apange kumwica. Ni kenshi Dawidi yabonye uburyo bwo kwica Sawuli amufite mu biganza bye, ariko ntiyabikora kuko yari azi umugambi Imana yari imufiteho. Dawidi yari azi neza ko ari we ugomba kuzasimbura Sawuli, ariko ntiyari azi inzira Imana izabicishamo. Ikindi, Imana ntiyigeze imubwira ngo yice Sawuli kugira ngo amusimbure, ahubwo Dawidi yategereje ko Imana yikorera ibyayo. Dawidi ku ngoma ye yakoze ibikorwa bitandukanye byashimishije Imana. Yahaguye ubwami bwa Isirayeli, ahindura Yerusalemu umurwa mukuru wa Isirayeli, ndetse n'isanduku y'isezerano izanwa i Yerusalemu nyuma y'igihe kirekire yari imaze mu rugo rwa Abinadabu. Dawidi yaranzwe no gukunda ndetse no kubaha Imana cyane, kandi akayirutisha ibiriho byose. Uku gukunda Imana kwa Dawidi kudasanzwe kugera n'aho ayirutisha ibindi byose biriho, kugaragara igihe Dawidi yatambiraga Imana ataraka, yikoza hirya no hino, maze umwitero we ugahambuka ukagwa ari imbere y'imbaga y'abaturage. Icyo gihe umugore we Mikali, umukobwa wa Sawuli, yarabibonye biramubabaza cyane, ndetse anagaye umugabo we Dawidi ko yakoze ibiteye isoni imbere y'abaja ndetse n'abagaragu. Ubwo yatambiraga Imana kugeza naho umwitero ugwa agasigara yambaye ubusa imbere y'abantu. Ubonye ngo wibeyurire imbere y'abagaragu bawe nk'umuntu utagira umumaro. Aya ni amagambo ya Mikali, umugore wa Dawidi. Dawidi nawe aramusubiza ati, nabikoreye imbere y'Uwiteka wantoranije, akandutisha so n'urubyaro rwe rwose, akangira umutware w'ubwoko bw'Uwiteka aribwo Bisirayeli. Nicyo gituma nzajya niyereka imbere y'Uwiteka, kandi ku bwanjye nzarushaho kwigira insuzugurwa no kwicisha bugufi, ariko abo bajuvuze bazanyubaha. Aya ni amagambo ya Dawidi. Ngo maze kuva ubwo, Mikali mwene Sawuli umugore wa Dawidi ngo ahise abingumba kugeza apfuye. Amateka ya Dawidi, umwami Imana yishimye kuruta abandi bami bose babayeho, atwigisha imyitwarire myiza ikwiriye umukristo wa nyawe, nko guca bugufi, gukunda no kubaha Imana, umurava ndetse no kubabarira.